kuba mbanye n'Imana neza ni ishimwe rikomeye. Ishimwe rindi mfite ni ishimwe ry'uko Imana yabaga nanjye muri uyu mwaka ikagira inzozi zanjye isohoza kandi ndi mu ibanga ikabikora. Hariho n'abandi babibona cyane cyane na cumi ku bukwe Imana yamukoreshereje bw'umwana wifura yuko hari igihe umuntu yumva ari bitoya ariko kugira ngo umuntu azabyare umwana umwana umubyare ujye kumuterura kwa muganga umwana umurere agere ku rwego yiga amashuri ya gardienne yige primaire secondaire kaminuza akora ubukwe uriho ureba hari igihe umuntu avuga ngo biroroshye mu bisanzwe ariko ni ibintu bikomeye Imana iba yarakoze. Ni ishimwe ishimwe rero ugashimira abantu bose twafatanyije urwo rubanza hari abadusengeye batuba hafi hari abadufashije mu buryo butandukanye hari abatugiriye inama nkaba mbashimiye bose namumenye ntarabashaka urumva namumenye namenye ko nzamubyara muri 1993 ubwo wari ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 20 ubwo rero yavutse 99 nyuma y'imyaka 6 umva dusangiraga n'umufiyanse ariko nyine kubera ko nabanye n'Imana cyane namenyaga amakuru y'ibizambaho ntabwo Imana mwabana ntabwo iguhisha amakuru y'ibizambaho nari nzi ko zabyara umukobwa umwe yari buriya amaze kuvuka avuka ari imfura sinari nzi niba azaba ari hagati cyangwa niba azaba ari inyuma noneho avuka ari imfura mama we yamwitanye ukwambira amubwira ntabwo urabona ko uzavuka muri iyi nzu njye nzi neza ko nabwiwe ko nzabyara umwana umwe w'umukobwa nk'uyu gusa ngiye mbanze icyo umwana azaba cyo nubwo iy'ubukwe ntarabimenya ariko ibindi abana banjye bazaba ndabizi icyo umwana wese azaba ngiye nkizi mbanze icyo umwana icyo azaba cyo n'impano afite abana banjye turabiganira kuko iyo mbyaye umwana menya icyo Imana imuvuze urega Imana ibivuga Imana aramuhamagaye akiri muto mu mwana twagendanye njyewe uretse n'uko ari umwana wanjye njyewe turabana umwana twumva ni umwana nabyaye ariko urugendo rwe rwose rw'umuhamagaro we narukurikiranye ko yabanye n'Imana no kuyitwaye hanyuma rero ubwo agera mu nzira asanga turasenga mu rugo noneho mu gihe cyo gusenga atangira kubyiga ageze ku rwego rero abimenya twakora amasengesho rusange akagerekaho nayo kuvuga ngo dushobora gukora amasengesho yageze agakora arenze ku yo twasenze twese nicyo mvuga rero ko nabonye adusha gusenga kandi usha kwizera mbese uba mu buzima bwizeye nubwo wenda atabona umwanya kuri ubu butumwa akunda Imana izamubumbura akanwa avuge ubutumwa avuge uko mu mutima biba bihagaze njye nibyo narebesheje amaso urakwiye bwari gusengeye ni kintu cya mbere bwagusengeye hari abantu Imana yahagurukije bakagusengera ndabafite umuntu akabwirwa akabwirwa n'Imana gusengera mu bukwe ntabwo rero atiye ku mwana n'umutware we yarasezeranye ntabwo wamutegeka uko yambara n'iki ariko ashobora kureba uburyo ki mwabayeho akareba ibyo mwemera akareba disipurine mugendana akabigira amahitamo ye n'ubundi asanzwe n'ubundi na mbere yuko akora ubukwe asanzwe azwi ntabwo yari avuye atazwi rero washaka kumenya ibyo rero yanamureba mbere yuko ubukwe buba na nyuma yabo uko abaho uko abaho rero niko yahisemo no kwambara ku munsi w'ubukwe. Kamera z'urumuri TV aho tugize umugisha wo kubonana n'umushumba wacu cyangwa se umukozi w'Imana Pasiteri Uwambaje tuguhaye ikaze kuri kamera y'urumuri TV. Murakoze cyane Imana ihe umugisha uwo turi kumwe wose. Murakoze cyane hajya habaho ibihe abantu bajya babakungura by'umwihariko nk'abantu bakora umurimo w'Imana kandi banawukoze turagira ngo tubakire mwongere muvugisha abakunzi b'urumuri TV niba hari akari ku mutima wanyu mukatubwire
mbere yuko tuza kuganira n'ibindi biganiro. Ya, murakoze cyane. Dushimye Imana ko abantu bagifite ubuzima bakiriho, kandi iyo turiho tuba turishimiye Imana, kuko Satani aba yakoze ibishoboka byose ngo tutabaho. Iyo tubonye turiho rero tuba dufite ishimwe rikomeye, cyane tukiriho turiho uburyo bwuzuye, turiho mu bugingo, turiho mu mwuka, turiho mu mubiri. Ndashima Imana rero ko ndiho, kandi nimba mbanye n'Imana neza ni ishimwe rikomeye. Ishimwe rindi mfite ni ishimwe ry'uko Imana yabanye nanjye muri uyu mwaka, ikagira inzozi zanjye isohoza, kandi ndiyumvire mu ibanga ikabikora. Hariho n'abandi babibona, cyane cyane na cumuro ku bukwe Imana yamukoreshereje bw'umwana wifura. Hari igihe umuntu yumva ari bitoya, ariko kugira ngo umuntu azabyare umwana, umwana umubyare ujye kumuterura kwa muganga, umwana umurere agere ku rwego yiga amashuri ya gardienne, yige primaire, secondaire, kaminuza, akora ubukwe uriho ureba. Hari igihe umuntu avuga ngo biroroshye mu bisanzwe, ariko ni ibintu bikomeye Imana barakoze. Ni ishimwe, ishimwe rero ugashimira abantu bose twafatanyije urwo rubanza. Hari abadusengeye batuba hafi, hari abadufashije mu buryo butandukanye, hari abatugiriye inama, nkaba mbashimiye bose. Murakoze. Murakoze cyane. Hari ikintu wavuze mu bukwe, uravuga ngo uyu mwana hari icyo Imana yari yaramuvuzeho na mbere y'uko avuka. Uriya mwana umufite ku buhe buhamya, mwabanye gute, nabyo hari igihe abantu baba bakeneye kumenya. Njyewe nagize umugisha wo kuvukira mu muryango usenga. Yego. Nkora nzi ko nzi Imana, nzi n'uburyo ki Imana irema amasezerano. Icyo navuze rero ko nari mfitoye ubuhamya bwe ataranabaho, ni uko namumenye ataranashaka. Urumva, namumenye, namenye ko nzamubyara muri 1993. Ubwo ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 20. Ubwo rero yavutse 1999, nyuma y'imyaka 6. Umva, nsengeraga n'umufiyanse, ariko nyine kubera ko nabanye n'Imana cyane, namenyaga amakuru y'ibizambaho. Ntabwo Imana mwabana ntibwishe amakuru y'ibizambaho. Nari nzi rero ko zabyara umukobwa umwe, ari nk'iyi. Amaze kuvuka avuka ari imfura, sinari nzi niba azaba ari hagati cyangwa niba azaba ari inyuma, noneho avuka ari imfura. Mbese kwa kundi abantu bajya gushakisha kwa muganga cyangwa gutegereza amaze kuvuka bamuzi yuko ubwo umukobwa yabonetse. Mbese mbwira mama we ko ntawe uzavuka mu rugo, mubwiye ngo abandi bana basigaye bazavuka n'abahungu gusa. Wenda mama we yamwitangiye ubuhamya, namubwira ntabwo uraniko uzavuka muri iyi nzu. Njye nzi neza ko nabwiwe ko nzabyara umwana umwe w'umukobwa nk'uyu. Ubwo rero nawe arabizi, namusobanurira impamvu ari umwe, mubwira uko byagenze, arabizi, ari umukobwa arabizi, n'abasaza barabizi. Ubwo rero n'ibindi ni Imana yampaga amakuru menshi, kandi ntabwo yari yambaga iby'umwana gusa, yambaga n'ibyange, ibyo nicayemo none n'ibindi bizaba byose, nta kimana inyuma impa amakuru menshi. Ni ubwo buryo menya ngo ibizaba, yaba kuri njye, yaba ku bandi, kubera kubana n'Imana ndabimenya. Kandi ijwi ry'Imana mbana naryo rituma menya byinshi. Yego, kubana n'Imana ni byiza, bituma umuntu amenya amakuru. Hari ikintu wavuze gikomeye ngo uyu mwana nubwo mubona gutya andusha gusenga, niko nibwira. Iryo jambo warivuze ushaka kumushima wamushingiye ku ki? Hari ikintu buriya mukobwa wavuze gikomeye, umwana ushatse kuvuga iki? Impamvu navuze ngo andusha gusenga ni ukubera ko Imana yaramuhamagaye akiri muto. Mu mwana twagendanye, njyewe uretse n'uko ari umwana wanjye,
ngewe se mboto turabana umwana twumva mu mwana nabyaye ariko urugendo rwe rwose rw'umuhamagaro we narukurikiranye ko yabanye n'Imana no kuyitwaye hanyuma rero ngo agera mu nzira asanga tubasenga mu rugo noneho mu gihe cyo gusenga atangira kubyiga ageze ku rwego rero abimenya twakora amasengesho rusange akagerekaho nayo kuvuga ngo dushobora gukora amasengesho yageze agakora arenze ku yo twasenze twese nicyo mugaro ko nabonye adusha gusenga kandi usha kwizera mbese ubwo mu buzima bwize nubwo wenda atabona umwanya wo kuvuga ubutumwa akumva n'Imana izamubumbura akanwa avuge ubutumwa avuge uko mu mutima biba bihagaze njye nibyo narebesheje amaso kwera imbuto ni umurokore bidatewe ntagaruka mu idini kristo natangira ubuhamya uretse ko n'Imana wanjye niyo yaba ari n'umwana w'abandi imbuto namubonanye zigira bake itandukaniro ry'ibyo waba wamubonyeho usibye ko waba uri umubyeyi we turagira ngo twumve ubuhamya umubyeyi atangira umwana we atawukungurata gusa atari uko yamubyaye ahubwo ashingiye ku bikorwa uwo mwana yakoze ibikorwa bishobora kuranga ubupfura n'ubunyangamugabo bw'uriya mwana ni ibihe ikintu agira ikintu agira ni abana bakeya bamenya kuvugana n'ababyeyi umwana wasanga umwana n'umubyeyi baganira njyewe tuganira ntabwo tuganira nk'umwana n'umubyeyi tuganira nk'umuvandimwe nk'inshuti dushobora tukurikirana tukakiganira njye nawe tukakirangiza icyo ni kimwe kumenya kuba yavugana n'umuntu wese ikindi yihariye azi kubana n'abantu bose nta muntu batabana umuntu ushobora kugira impano yo kwihangana ku buryo yabana n'umuntu wese uko yaba ameze kose ikindi rero impano izindi mpano agira nziza cyane zigira abantu bake ni uko ari inyangamugayo ufite integriti hanyuma akanagira umuco wo kudasamara ubundi kubera umukobwa umwe byari bimuhaye uburenganzira bwo kwifata uko yishakiye no kumbushya abarikutsanaga abahungu batanu wari umwe yari guhita avuga ati ndi umwe akitetesha yemere kwiga ntagirwe inama ubu rero cyagaragaye ko adasanzwe ni ubwo kuba ari umwe ntacyo bimubwiye azi ko ubuzima bugizwe no kubukorera azi ikiguzi cy'ubuzima azi ko ari ugukora ubwo rero nta miteto agira ubwo rero umwana w'umukobwa akabona yari musaba ibintu byanjye n'ibyamana n'abandi ariko nabonye we kuntu yitwara mbona n'ibintu bidasanzwe mushumba washimiye abantu baje mu bukwe bwawe ko uriya mwana ariwe twaritugarutseho buriya bukwe wabubonye ute wabubwiteze ute ni iki wabuvugaho ubwire n'abadukurikiye ku muri tv ubukwe bwari busengeye nicyo kintu cya mbere bwamusengeye hari abantu imana yahagurukije bakagusengera ndabafite umuntu akabwirwa akabwirwa n'imana agusengera mu bukwe akambwira ati ngewe sinaryamye n'uwampamagaye arambwira ati mpaswe gusenga ubukwe bwawe buzaba ryari naho ubwo ni ku wa gatanu ubwo wa gatandatu atanibuka n'itariki icyo rero ni ikintu kidasanzwe ubwo ni umwe muri benshi ikindi cyabaye ni uko bwari burimo amahoro menshi hagiye n'ubukwe burimo urusaku n'induru n'iki ubwacu uno mwana yaragaragara yaratuje dutuje nta twageze ku munsi w'ubukwe nta dutegereje gusa ko isaha igera uko bukaba ibyo twari dukeneye byose muri ubwo bukwe twari twarabikoze mbere kuko bwageze ari itariki dukeneye ariko ibindi byose byarabaye byaba isereyo n'ibiki ntabyari birimo kuko ari uko butuje niyo mpamvu kuko bari busengeye ikindi bwabereye ahantu kure y'inshuti zanjye bwabereye i Kigali ariko dufite abantu bavuye mu Burayi baje mu bukwe abandi bavuye muri Amerika baje mu bukwe abandi bavuye za Kigali abandi bavuye i Burundi bafite abantu benshi bavuye imihanda yose batashye mu bukwe kandi byabazanye ubwo rero nari mfite abasangwa nkagira abatumirwa muri make nabonye mu Imana ni abakozi bakoze Imana dukorana ubuyobozi dukorana mu itorero ku nzego zose
nabonye bari bahari namuze inzego zindi bifuti n'abavandimwe n'abaturanyi ndetse kitangaza nuko nayo ifite abantu bagera ku 150 baraye baraye bukebuka bitwaje ijana na 150 kubera ko kuba kuba mu gitondo bahisemo kuza turara ubwo wari ufite nari mfite abantu ijana na 150 ubukwe butari bwawe nagiye gushaka ikigo kibacumbikira ababamo kuko nabonaga badashobora kuziduka ngo bibemerere duhitamo kubarara ubwo rero n'ubukwe bukeya wabona abaje mutanu baraye bucyuka abo ngabo ni abasangwa n'imiryango n'abandi bava kure bari baburaye baraye ariko abo baraye nawe nashumbikiwe ku giti cyanjye ntavuze abishakiye amacumbi ahandi mu zindi ngo n'ubundi buryo bundi ibyo ni ibimenyetso bigaragaza uburyo ki uko imana yari yabararikiye abantu babuzaga Imana yarakoze cyane yabubayemo hari ikintu ntasoza tutavuzeho abantu babonye imyitwarire muri iyo mukobwa idasanzwe mu myambarire baravuga ngo muri iyo mukobwa ikintu cyatumye atega igitambaro ni uko ataba afite umusatsi mwiza ni uko ataba ameze ute ni umuco mwamutoje cyangwa se nari narimubwiye kuko abenshi bagiye bavuga ngo buriya basanga ari pasiteri wabimubwiye nabivuze kare ko mu bintu bimuranga ari umwana udasamara nakivuze kare mu bintu byiza agira umwana udasamara mu birangaza abandi hanyuma akaba ari umwana uzi gukora icyo bita amahitamo umwana uzi gufata icyemezo kuvuga rero ko nabimutegeka umwana w'imyaka 20 irenga ugiye gushaka ashobora no kugira ati wowe ntawe tugihuriye nawe kingiye kwishakira ntabwo rero watiye ku mwana n'umutware we yarasezeranye ntabwo wamutegeka uko yambara n'iki ariko ashobora kureba uburyo ki mwabayeho akareba ibyo mwemera akareba disipurine mugendana akabigira amahitamo ye n'ubundi asanzwe n'ubundi na mbere yo gukora ubukwe asanzwe azwi ntabwo yari avuye atazwi rero washaka kumenya ibyo rero yanamureba mbere y'uko ubukwe buba na nyuma yabo uko abaho rero niko yahisemo no kwambara ku munsi w'ubukwe haba hari ibindi birori dutegereje vuba ahangaha ko mukunda kubimenya mbere bitewe n'uburyo mubana n'imana ngo nta birori bidasanzwe by'ubukwe mfite mu bana banjye kuko abandi ni abana bakiri bato b'abahungu kandi abo akenshi bashaka batinze gusa ngiye mbanze icy'umwana azaba cyo nubwo iy'ubukwe ntarabimenya ariko ibindi abana banjye bazaba ndabizi icy'umwana wese azaba ngiye yize mbanze icy'umwana icyo azaba cyo n'impano afite abana banjye turabiganira kuko iyo mbyaye umwana menya icyo Imana ibivuze urega Imana ibivuga ntabwo ari njye Yohana Umubatiza avuka bamubwira umwana uzavuka bamubwira ibyo azirinda bamubwira uko azamera biranditse cyo cya mbere cyo muri Luka handitse ko Yohana azamera nyina wa Samusoni yarabibwiwe ni ibintu bisanzwe buriya ababyeyi Imana ibaha amasezerano y'abana bazabyara ni ibintu bisanzwe rero buri mubyeyi wese ashobora kumenya iby'umwana we iby'umwana atwite iby'umwana wavutse tuvuge rero abana bawe bose bazi imibereho yabo ntibamutse bitwaye neza bazabamo abana bawe bose nshobora kutamenya byinshi kuri buri mwana ariko bafite ikintu cy'umwihariko cye azwiho nawe nkanakimubwira nawe yajya gusenga Imana ikakimubwira kuko wowe ufite amasezerano bigana na ba Yosefu barose ibyo bazaba byo bakiri abana ni ibintu bisanzwe mushumba iki kiganiro tugiranye kigufi cyo gushima Imana kuzo yakoze sibye ibyo by'umwana no kuba Imana hari byo igenda ikora hari ikindi kintu cy'umwihariko mwashima Imana mutajya mwibagirwa uko mushima Imana igihe cyose kugira ngo mukivuge dusoze iki gice kigufi cy'ikiganiro tugiranye icyo nshima Imana kindi ni ukuntu Imana yampamagaye njye narahamagawe mba mu bintu nahamagariwe nicaye mu bintu Imana yampamagariyemo n'urugendo rwanjye rw'umuhamagaro Imana ibanamo nanjye ntiyigeze indeka ntiyigeze inka urugendo rwose nanyuranyemo nayo ntabwo nayibuze kandi n'akazi kaje kuba kwanjye ku isi nzabana nayo
nabigize indahiro ko nabonye Imana yo kwizerwa narayiringiye nayo ntiyankoze soni kandi n'abandi bose niko bayiringiye izabamerera ishimwe bitewe n'uko Imana yabanye nanjye mu buzima bwanjye bwose cyane cyane kuva ntangiye kumenya kwirwana mu mwuka nkamenya gusenga nkizera agasoma ijambo ry'Imana nagiye mbona kubana n'Imana mu mugisha ukomeye cyane biguha amahoro biguha gutuza biguha gusinzira biguha kutiheba kudacika intege gukomeza abandi hari inyungu nyinshi zo kwizera Imana no kutiteranya nayo reka dusoze iki kiganiro kigufi tugiranye dushima Imana yego murakoze reka dusenge Imana turagushimiye kuri Imana nziza kandi kubana nawe no kwiteganyiriza watubereye byose kandi tugufite twifuza undi murengezi kandi urakomeje uyu mwanya rero ufatanyije n'abandi gushima ibyo wadukoreye n'ibyo uri gukorera abandi bizakora tubereye mu cyubahiro urakoze Imana kuzengeso no kugira neza amen.